umwi hariko wawe nizo mbaraga zawe aka kantu kararyoha kaza kandyohera cyane umwi hariko wawe nizo mbaraga zawe umunsi watakaje kuba umwi hariko ugatakaza to be different urimo uratakaza imbaraga zawe imbaraga zawe zibitse muri wowe wabaye umwi hariko baranababesha ngo turi mu isezerano risha kita trompe ninde wakubye ko turi mu isezerano risha habaho ibiye bitatu by'umuntu na mana igihe ca mbere carashize isezerano rya kera ni isezerano risha ryarashize nibaza nakubwiriza bakakubwira ngo bingo ni gihe cy'isezerano risha ko barakubesha barimo barakubesha turi mu gihe citwe igihe ca nyuma imana data yakoranye n'umuntu mu isezerano rya kera imana umwana ikorana n'umuntu mu isezerano risha ubu ni imana umwuka wera umwuka wera na muntu igihe cy'imperuka turi mu gihe cy'imperuka nushaka kuba umusore uzagera aho uzagera gerageza kuba utandukanye kuko niba hari ikintu kijya kimara imbaraga ni ikintu cyitwa to be the same to be like hari abantu bagerageza bakabaho mu buzima bwo kuba ari photocopy I try to be like ndagerageza kuba nka umuntu akazarinda apfa ari fotokopi y'undi muntu haleluya kadusenge hanyuma tuganire uhimbarizwe ineza nyinshi n'urukundo tugirira uhimbarizwe ineza yawe mwami Yesu mitima yacu yongeye kunyota ngo tuze imbere yawe nubwo turi imbere yawe mwami wemerere ubugingo bwacu guhazwa nawe ijambo ryawe rirambwira ngo abashonje nibo wahagije ibyiza ariko ngo abahaze wabasezereye amaramasa wemere ubwo dusonje mwami Yesu duhazwe nawe ibyiza urakoze Yesu koze mwuka wera kubana natwe mu izina rya Yesu amen gatusome ijambo ry'Imana iryo turimo kwigaho muri Yesaya ibice 60 Isaya igitabo cy'umuhanuzi Isaya ibice 60 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane haravuga ngo byuka urabagirane kuko umuco wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukurasiye dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho amahanga azagana umuco wawe n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana ubura amaso yawe uraranganye urebe bose baraterana baza gusanga baje aho uri abahungu wawe bazaza baturuka kure n'abakobwa wawe bazaza bagatiwe amen ndaza kubasaba ikintu kimwe kandi mumfashe mukinyemerere nemaso amen mwemere tubane maso mwanya utari munini ariko abantu bino bakunda kwicara inyuma kuruta uko bicara imbere kuko aya ni amateraniro ya gatatu ngezemo ngasanga ni ko ibintu bimeze nabonye abantu bakunda kuba bari inyuma cyane kuruta uko abantu boza imbere kandi ibihanga by'imbere ni bibi cyane ntabwo umuntu yo kwicara ku ntebe iri imbere yiwe basi kugira ngo twegerane ngaho ni mubikore intebe iri imbere yawe nta protokole ndende nubona intebe iri imbere yawe iticayeho umuntu yicareho nta kibazo rwose maze tuganirije nta wenda kugenda ngire ngo
Imana ibahe umugisha. Wa asante sana. Urabona ukuntu murimo kubikora neza. Nagira ngo twabishoje nuko abandi aho bakiri ubwo batagurutse na ya ni byiza kwigisha urubyiruko ariko kwigisha urubyiruko ninjoro biragora kandi kimwe umuntu wahemukira urubyiruko ni umuntu warubwiriza muri iyi myaka kuko iyi myaka ni imyaka yo kwiga kuruta uko abantu babwirizwa ko iyo abantu barimo barabwiriza baza basangira ibyiza by'ibihe babayemo bakibutsanya amakuru ariko igihe cy'ubusore ni igihe cyo kwiga kugira ngo nitugere igihe cyo kubwiriza tuzabone ibyo tubwiriza cyo nza kubasaba kindi munyemerere mureke gusa n'abantu bari distrait guys mureke kuba distrait tubane umwanya mutoya barimo baravugana n'abandi you can stop by there sibyo mureke amatelefone mwandikemo ibyo turimo turabwiriza ariko ntimube distrait kuko munyemerere tuganire umwanya mutoya kandi ni kubwa inyungu zanyu iyo duhagaza aha turimo turabwiriza ntabwo ari inyungu zanjye ni inyungu z'ubwami bw'Imana ariko kandi ni inyungu zawe unteza amatwi nk'umusore tuvuge ngo amen tuvuge cyane haleluya iyo umuntu ari umusore agira ibintu byinshi iyo mpagaze imbere y'abasore 90% y'abantu barimo hano ni abasore nyankunda kubabwira ibintu bibiri nzabisubiramo inshuro nyinshi cyane igihe cyose nzaba ndi kumwe n'abasore ibintu bibiri ntazareka kubabwira kugira ngo ubashe kuba umusore w'intangarugero ibintu bibiri one try your best to be different. Try your best to be different. Number two, try your best to select. Ndabivuga neza nta kibazo. Igihe cyose uri umusore uzagerageza ubuzima bwawe bwose kuba umuntu utandukanye n'abandi. Isi ifite gahunda yo kuzana ibintu biri uniform. Isi ifite gahunda yo kutuzanira ibintu bisa abakobwa babe mu buzima busa abahungu babe mu buzima busa ariko nushaka kuba umusore uzagera aho uzagera gerageza kuba utandukanye kuko niba hari ikintu kijya kimara imbaraga ni ikintu cyitwa to be the same to be like hari abantu bagerageza bakabaho mu buzima bwo kubaho ari fotokopi I try to be like ndagerageza kuba nka umuntu akazarinda fa ari fotokopi y'undi muntu wagerageza kuririmba ukagerageza kuririmba nka ukagerageza kubikora nka ugasanga ubuzima urimo urabikoramo ntibizaryoha kubera iki wabaye fotokopi kandi fotokopi ni fotokopi ariko ubuzima bwose imana reka mbabwire icyo satana dukorera atuzanira ubuzima buri ni forme kandi Delila yabwiraga Samson akamubwira ngo niki nagukora ngo nawe ukamera nk'abandi kuko imbaraga munyikirize amen umwihariko wawe nizo mbaraga zawe aka kantu kararyoha kaza kandi yohera cyane umwihariko wawe nizo mbaraga zawe umunsi watakaje kuba umwihariko ugatakaza to be different urimo uratakaza imbaraga zawe
Imbaraga zawe zibitse muri wowe wabaye umwihariko. Wowe. Guys, iyo ubuzima kugera muri America c'est bon. But nugera muri America, try to be different. Kuko isiza kuzanira uniforme abandi bagenda uko bagenda abandi bameze uko bameze. Nibyo. Ariko nushaka kwibika mwimbaraga ba umwihariko. Be different. Kuko icyo nicyo kimara imbaraga. Abakobwa n'abahungu kibamara imbaraga nikise nukuba nk'abandi. Wasanze uko bameze nawe urashaka kuba nk'abandi. Wasanze bitwara nawe urashaka kuba nk'abandi. Wasanze bazabiko nawe urashaka kuba nk'abandi. Urimo uratakaza imbaraga zawe. Kuko imbaraga zawe zibitse muri wowe wabaye umwihariko. Be different. Cyo nari nkubwiye cyakabiri, select. Iga guselectinga, iga kugira ibyo uhitamo. Ariko sinkunda cyane ivuga ngo you become what you feed your mind. Umuntu wese abe cyagaburira imitekerereze ye. Ntukemerere ko ibintu byose biza ngumire. Gira ibintu ujonjora, gira ibintu wiga guhitamo. Umenye ibyo uhereza imitekerereze yawe, umenye. Select. Iga guhitamo n'inshuti ya. Why you don't select friends? Kubera ko udahitamo inshuti. Abaje bose baragufata bakakujyana. Uje bose baragufata bakakujyana. Kubera iki? Why you don't select friends? Why you don't select what you feed your mind? Kubera iki? Ejo bakagusanga wabaye ikintu kitagira, kidafite isura, kidafite image. Kubera iki? Ntiwamenye ubuzima bwo guselectiona ibyo uhereza ubwonko bwawe. Ibi nzabisubiramo inshuro nyinshi kugeza igihe tuzamenya kubaho. Ese turi kumwe ba twovuga ngo amina, twoza muri biganza tuvuga cyane haleluya. Aya hari igihe tubwira ijambo ry'Imana tukabagira ngo mbabwire ngo Pawulo yaramanutse ngo ariyogoshesha ngo arongera araza hanyuma ya presa. Eka mbanze mbabwire ibi bintu bine. Eka mbabwire ibi bintu, aya mahame ane agenga umusore meza cyane nkunda. Hanyuma tubone kuko njya numva biri kubira mu mutima wanjye kandi mfite ifuhe byinshi cyane. Kangaruke kuri iki kintu. Guys, select and be different. Select and be different. Nusohoka wige kujonjora. Uyu ntiyombera inshuti, uyu yombera inshuti. Il y a des éléments, il y a des personnes à considérer, il y a des personnes à rejeter. Hari arabo wakwiyegereza, hari nabo wakwigizayo. Kubwa impamvu uwo nshaka kuba we, uwo ndi we ntanyemerera kukugira inshuti. Uwo ndi we. By the way, na hari isomo yakunda kwigisha rivuga ngo from dream to destiny. Guys, from dream to destiny. Zangunda kuryigisha abasore. Kentake, hallelujah. Ko tuzabana nta kibazo. Kubera iki abasore benshi turota. Tukarota tukaba mu buzima burota. Wamubaza umusore akakubwira ngo I want to be like, ndashaka kuzaba uyu muntu. Tukarota. Hariya habisi yo kurota, hano hakabisi yo kugera mu byo umuntu yarosemo. Ariko habura urugendo nkoze. Kubera iki benshi bapfira mu nzira. The journey from dream to destiny. Kubera iki abantu bapfira mu nzira. Ni ukubera kutubahiriza aya mahame ngiye kubabwira n'aya mvuye kubabwira. Nibyo bijya bituma abantu benshi batagera ku byo barose. Kuko twese tura dreaminga, twese turarota. Twese turarota, tujya turota hano. Dream, twese tugira inzozi zo kuzaba. Uri umusore, uri umukobwa, ndashaka kuzaba. Ariko icyo ushaka kuzaba cyo kiri hariya, hari urugendo. Muri uru rugendo rero, rugizwe n'ibi bintu ndimo ndababwira. Munyitabe ngo amen.
rugezwe nibi bintu mvuye kubabwira iga niba uri umugabo wige kuba different wige kuba different wige kuba umuntu utandukanye nabandi nimwumva iki kintu ngo umwihariko wawe nizo mbaraga zawe umwihariko wawe ubitse mu imbaraga zawe yes iyo ibi ubuse muranezerwa cyangwa muranezerwa abasaza nuko icya gatatu naraza mbabwira ibi bibiri cya gatatu mu buzima bwa gisore uzige kumenya iby'agaciro muri generation yawe kuko iyo utamenye iby'agaciro uhora ukora ibitakigezweho niki cy'agaciro in our generation muri iki kinyejana turimo niki kintu cy'agaciro kigezweho uzige kumenya icy'agaciro in your generation kuko atari ibyo abantu benshi ama generation menshi abasore benshi babaho mu byahise bakirengagiza kuba mu bigezweho muri generation ye mwumve icyo nenda kubabwira generation turimo ni generation ikeneye kwita kubwenge kuruti izindi generation zose zabayeho kubera ihe mpamvu imana igihagurutse abantu basa n'igihe kugira ngo b'influence igihe igihe kigezweho ari igihe cy'inzozi mu gihe cy'inzozi imana izahagurutse abasore basobanura inzozi kubera iki abami bararyama bakarota imana igahagurutse abasore buzuye gusobanura inzozi kubera ari igihe cy'inzozi mu gihe nk'iki isi n'abami bashoye imbaraga zabo mu bwenge imana irashaka guhagurutsa abasore b'abanyabwenge kugira ngo bacalenjinge isi y'ubwenge uzige kumenya ibigezweho muri generation yawe kuko iyo utakaje icyo you can be the influencer of the generation ntabwo ushobora kuba uwinfluensa generasiyo yawe utarimo urashaka ibiriho muri iyo generasiyo yawe ntibikunda ntabwo tuzemfluensa isi y'ubwenge ngo tuyemfluensize umwuka oya ntabwo twahinduza isi y'ubwenge ntitwahinduza umwuka kugeza umunsi wasabye imana ikaguhereza ubwenge buhindura isi y'ubwenge isi y'umwuka mu gihe cyabayeho cy'umwuka imana izihereza abantu umwuka wayo ngo bahindure ntabwo ubwenge ndimo ndavuga ari ubwenge bw'isi oh come on hallelujah yeah uzamenye ngo se muri iki gihe niki dukeneye gushora mu imbaraga nyinshi icyakane ndagerageza kwihuta ntaza gutakaza umwanya wanjye ariko ni muza kubowaringa muraza kumbwira cyakane ni ukubaho ubuzima bufite amahame yego kuko ubuzima bufite amahame iyo ubayeho ubuzima budafite amahame uyoborwa n'ibije amahame ni iki ni uruzitiro iyo ufite amahame ntabwo ari buri kintu kikuyobora kuko amahame iyo nashizeho amahame ibije byose ntibinyobora kuko amahame ambera ndaza kubivuga mu kindi kintu cya kabiri amahame ambera uruzitiro amahame imana yasetinze ibintu byayo ibisetinga mu mahame iyo ushaka gusingira iby'imana utinjiye mu mahame ntabwo bikunda ko wabigeraho kugeza umunsi wamenya amahame y'imana niyo umuntu azayuririraho ngo asingire iby'imana kuko ibyayo yabisetinze mu mahame iyo ubukristo tubayeho buri vage butagira amahame ntituzasingira iby'imana kugeza umunsi twemera
kugenga haleluya asifiwe Yesu iyo mutarimo gufashwa ariko nza nkenera ngo mufatwe uze bize kuguma muri wawe nugera mu rugo bigufate buriya impamvu tutazanya impact igihe kirekire nuko twamaze iminsi dufashwa ariko ntitwafatwa kuko iyo umuntu yafashwa azamera nk'igiti ca kongerekeza kija gukongeza ibindi ushaka ku extra ama emosiyo yanyu ngo bazamure ngaho twagiya hejo ariko gerageza amen utsore bugera kure bugira priorité c'est quoi basabagira kure kuko izi nzira turimo tuzisangamo amahitamo menshi ibi nibi byose bikaza ariko kuko na setinze by'ingenzi amahitamo aranyorohera kavuga ngo ngewe ndahitamo ngendeye ku by'ingenzi kuko mfite priorité iyo haje ibyo gukora byinshi nkora icy'ingenzi ariko utize gusetinga iby'ingenzi tinapande priorité dafi uba utagira iby'ingenzi mu buzima ukarota kuzagera kure uri umusore cyanyuma you have to ugomba kugira character mu cyongereza baravuga ngo protect your character will protect you character rinda niki mu kinyarwanda mu kinyamurenge niki character mico niba ari mico imiterere niki ibintu ibyo ngibyo ariko murabyumva muracyari batoye rinda kuteye ubirinde nabyo birakurinda yego iyo tuvuge ngo amen twongere kandi haleluya dusubire cyane haleluya nta gaciro umuntu agira agaciro kangana n'ibyo yize guha agaciro ibyo wize guha agaciro nibyo biguha agaciro nta gaciro ngira nta gaciro ugira ariko ibyo mpa agaciro biratuma ngira agaciro agaciro kanje karangana n'ibyo mpa gaciro iyo nize guha gaciro iby'ingenzi iyo nize guha gaciro iby'agaciro birahindukira bikampa gaciro uzareba umugabo utazi guha gaciro iby'agaciro azabura agaciro ari umugabo wabyaye kubera iki ibyaha agaciro ntibigira agaciro uzoreba umwana wize guha agaciro iby'agaciro n'abagabo baza bamwubaha kubera iki azi guha agaciro iby'agaciro byamuhaye agaciro uzi impamvu ari umugabo agira ibintu yahaye valere
kandi ibintu yahaye valere ce sont des choses de valere nibyo agaciro ibyo agaciro duha agaciro birahindukira bikaduha agaciro ntugahagarare imbere ya public ngubwire abantu ngo ni mumpa agaciro oya kitwoka guha kugeza umunsi wize guha agaciro ibyo agaciro tuzoguha agaciro Tikunda, pourquoi te valoriser? Kubera iki tukwidevalorize? Kubera iki tukwima agaciro? Birashoboka ko uha agaciro bitagira agaciro. Gerageza, ugerageze, urebe ibyo agaciro biha agaciro urebe akatuzaguha. Try your best. Gerageza mu buzima bwawe, wige kuha valere ibya valere. Ibintu bigira valere nawe uhe valere. Urebe agaciro tuzaguha. Tu es homme de valeur. Tu es femme de valeur, tu es fille de valeur, tu es un garçon de valeur. Kubereke. Kubereke bavuga ngo umuntu c'est une fille de valeur. Uriya mukobwa ni kubereke. Agira indanga gaciro. Agaciro bya gaciro. Voilà. Agaciro bya gaciro. Nawe ni uwagaciro. Yego. Agaciro tugira kava gakomoka. Mu guha gaciro ibintu bya gaciro. Gusa biragoye kuguma kuvuga ibi bintu ninjoro wa kuko bisaba gukoresha ubwonko kandi ubwonko burarusha turi kumwe tuvuge ngo amen twongere haleluya so turimo turaganira ijambo rivuga ngo kugira umutima uririra ububyutse heart crying for revival niryo jambo turimo turaganira umutima urizwa n'ububyutse kumugoroba nababwiye the true foundation of revival uru imfatiro nyazo z'ububyutse nibyo twaganiriye kumugoroba iyo ubyutse bugenda kuba hari imfatiro hariho fondation nababwiye ibintu bine kamisubiremo ndabivuga nihuta cyane niba hari uwandika utaruhari kumugoroba yandike nababwiye ngo nta bubyutse bushobora kuza hatabayeho abatinda cyane mu kwiga ijambo ry'Imana kuko do naha biva word of god kibikunda ko ubyutse buzaza come to jesus gisubizo sinzi nibindi ambasada iyo na matorero Betlehemu niyihe yindi niyo turimo hano sinza yandi macaka whatever yo sekereza wavamo muhora muvuga ngo ubyutse ubyutse hagategurwa ibiterane by'ubyutse kugeza ubwo abantu bongeye kugaruka dore ngo uru rufatiro jambo ry'Imana cyakabiri nababwiye gusenga igihe nikigera dufite umwanya hano wacu dutuje zababwira amahame 17 yo gusenga. Yego. Gusenga ni igitabo ndimo ndandika. Ngeze ku ihame rya 17 gusenga kuko ndabikunda. Yego, gusenga. Gusenga. Kandi gusenga gutari public. Hari ihame rimwe nkunda cyane rivuga ngo ibanga ryo gusenga no gusenga mu ibanga. Ihame ndarikunda cyane. Ibanga ryo gusenga ni ugusenga mu ibanga abazi gusenga neza bagira ibanga ryo gusenga kuko ihame ryo kubikora ni ukubikora mu ibanga abazi gusenga neza ntabwo bazabikorera publicite kaba bandi biki igihe ihame ryo gusenga nyaryo ayinuliwe Yesu amen icya gatatu nababwiye ngo nta bubyutse buza bubaho tutarabyuka iwacu biheraho dutuye imuhira niho bubyutse buza buhera muhira jimuhira nta bubyutse buva mu ikanisa buja mu rugo ariko buzava mu rugo buza mu ikanisa kuko itorero rigizwe n'imiryango iyi miryango ibyutse itorero riba ribyutse kuko itorero ni imiryango waje uva mu muryango yavuye mu muryango yavuye mu muryango yavuye mu muryango ni amateraniro
iyo umuryango wabyutse n'uriyukaza wabyutse n'uriyukaza wabyutse mugahurira hano n'ububyutse n'ububyutse kibikunda ko bizabiyo imiryango itaravuka kugeza igihe umuryango wabyutse cyakane nababwiye ngo no kubikora ni impamvu nziza impamvu nyayo true motivation igituma ubikora kizima turimo turaganira ububyutse none ngiye kubabwira ibintu bigera muri binga tuvuge ngo amen eh mwebwe turi kumwe ni mwebwe gato twaje mu mukutano wanyu ariko ndabona ari mwebwe muri bizi sinzo bagiye kubashira mu rubavu kandi ari mwe banyiri mu mukutano sinzi impamvu murahari turi kumwe ngiye kubabwira ibintu bibanziriza ububyutse ububyutse ni result from ibintu bitatu ububyutse ni umusaruro uva muri ibi bintu ko ari bitatu ububyutse buza ari intambwe ya kane ivuye muri ibi bintu bitatu tuvuge ngo amen ndavuze ngo ububyutse ni umusaruro ububyutse nukujumurisha ibi bintu bitatu bikabyara icya kane cyitwa ububyutse icya mbere cyitwa guhinduka return icya kabiri ndabivuga munyemere mbanze mbivuge gucya hanyuma nze kubisobanura hari kibazo tuvuge ngo haleluya tuzamura ibiganza yemwe tuvuge ngo amen icya mbere nuguhindukira return icya kabiri ni repent icya gatatu ni remember icya kane hazaza icyitwa revival iyo abayo guhindukira ba Petero mu gihe cyabo haje ububyutse umwuka wera amaze kubamanukira abantu baraza barababaza ngo bagabo bene data tugire gute natwe kugira ngo twaba tujye muri ubu byutse bwanyu bagabo bene data dukora iki siko babajije bari bamaze kurukira mwuka wera amaze kubamanukira ububyutse buraza abandi barababwira ati bagabo bene data nimugire gute tugire gute natwe ngo tubone uwo mwuka w'imana ubu byutse bwari bubaye mu gihe cya Petero barababwira ngo nimuhindukire kandi return and repent muhindukire mwihane iminsi yo guhembuka ibona ukwiza iturutse ku mwami Imana dukeneye kuzuka dukeneye gukanguka kanguka uzuke Kristo abone kwa kumurikira bihera hehe guhindukira no kwihana no kwibuka ndabisobanura neza kuko ntibijya bikunda iyo utarumva uburure bw'icyaha ntujya wumva uburyohe bw'Imana kugeza umunsi wumvishije the bitterness of sin ukabona kumva the better how God is better umaze kumva the bitter umaze kumva kurura kw'icyaha nibwo uzumva kuryoha kw'Imana ariko utararurirwa n'icyaha ntuzuryoherwa n'Imana you can't feel how God is better utarumva how bitter is the sin sekundavuga gute ntabwo bijya bikunda igihe cyose umuntu akiri muri akicumva icyaha kimuryoheye ugacumva icyaha kiracyaryoha ntibazakubeshe ngo uzumva no kuryoha kw'Imana kuko mu kanwa ntiyabaho kuryoherwa n'Imana ngo uhongere habe mwo kuryoherwa n'icyaha kugeza umunsi ibyaha byakururiye nibwo uza utangira gutestinga how God is better bingana gu how sweet God is utangira kumva bimeze gute haleluya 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 ariko tukeneye kubanza kumva the bitterness of the sin keneye kumva kubanza kururirwa how bitter the sin is and
twabaye mu buzima bumeze nkaho like entertainment bisa naho tuba mu mikino nayo imikino idafite icyerekezo kuko imikino ifite icyerekezo ababikora bayikorana umwete ariko quelquefois usanga ibintu tubamo ukagira ngo none it's like you are joking sana abantu barimo barakina imikino idafite sinzi ko nabyita kuko turasomera turasomera bya tukabisomeza kuramya bya tukabisomeza bigasa naho ibyo tubamo kugeza umunsi tuzabasha kumva kwibya birura tukumva ha good bingana gute imana yacu turyohera ubu kubikoraho ni ikibazo yitangiye kubikoraho yitangiye kubivuga ubu ngubu ni ntunkoreho hano ho ngo bagira ngo it's my right ubu barakubwira ngo nuburenganzira bwanje nuburenganzira bwanje guys abasore mureke mbabwire whatever you are doing ibyo umuntu akora byose biragutegereje hari imbere you will celebrate or you will regret hari imbere whatever you are doing muri ubu buzima biragutegereje hari imbere uzaregreta cyangwa uzaselebrate hari ariko byose biri hari imbere yego nugerayo uzaselebra cyangwa uzaregreta ariko hari imbere biragutegereje kandi kigutegereje nugucelebratinga cyangwa you regret ariko byose doringa ibiri hari aho biri bakurekere right zawe do it it's your right ariko imbere biragutegereje uzabwira abandi ngo help me to celebrate cyangwa uzabwira abandi ngo nimuze mumfashe kuregreta kandi uzaregreta kubera iki we invest imyaka y'ubusore it's a life of investment you are investing ejo uzasarura kubera iki se komsi batubembereza mwize bakatubwira ngo urabona ubana kubembereza kwa nini kubembereza ejo tiva rekorte uzasarura bibiri ravuga ngo bareke wandura gume yandure ngo nduwezo bagume yesu si bibiri ya se siyo yabivuza se bakureke wandura gume yandure nduwezo bagume yesu ni tubaza abantu mundi wezo bagume yesu nuwandura gume yandure siwarayi sawa gendo bikore guma wezo nta kibazo wandura nawe gume yandure ni bibiri ya se ariko ejo you will celebrate or you will regret tomorrow ejo apana tugeze mu ijuru muri ubu buzima hano mwisi tiva rekorte ubu byutse ubanzirizwa no guhindukira nge warotoye inzira nagera hano ngahura na Kristo ngahindukira guhindukira kwamwe ibintu byinshi amen tuvuge cyane haleluya twongere haleluya tuvuge cyane ngo haleluya keneye guhindukira niba twarahindukiye niba twarahindukiye twese twaje kurara twarahindukiye uwo wabaza wese yakubwira ngo narahindukiye inzira mbi nabagamo naraziretse ariko hirya y'ico ngico there is repent ugomba habaho kwihana ubutumwa buriho muri iyi minsi ntabwo burimo burabwira abantu ngo bihane ninde wakubwiye ninde wakubwiye ko ninde wakubwiye ubu ngubu baranababesha ngo turi mu isezerano rishya kita trompe ninde wakubwiye ko turi mu isezerano rishya habaho ibibiye bitatu by'umuntu na mana igihe cya mbere cyarashize isezerano rya kera n'isezerano rishya ryarashize niba zanakubwiriza bakakubwira ngo ubingo ni igihe cy'isezerano rishya ko barakubesha barimo barakubesha turi mu gihe cyitwa igihe cya nyuma imana data yakoranye n'umuntu mu isezerano rya kera imana umwana ikorana n'umuntu mu isezerano rishya ubu ni imana umwuka wera na muntu igihe cy'imperuka turi mu gihe cy'imperuka ntabwo mwabyumva imana izamfashe mu byumve ntabwo turi mu isezerano rishya isezerano rya kera ryavugaga isezerano rishya niko barabikubwira batubwira cyari igicucu cy'isezerano rishya imana ikababwira ngo hari uzaza abahanuzi bagahanura ngo hari uzaza aza kuza mu isezerano rishya ngo bigere mu isezerano rishya nawe arababwira ngo nimo ndagenda sinzabana namwe hari undi nzaboherereza wa nyuma
iyo bibiri ivuga ngo tukamuka wera ngo ntazababarirwa muzi impamvu ngo otoka imana yo babarirwa n'imana Yesu yo babarirwa ari kumwuka nta yindi imana izoza nyuma yayo turi mu gihe cy'imperuka c'est la fin ni imperuka c'est le temps de personne avec le saint esprit ni gihe cy'umwuka na muntu kandi mu gihe cy'umwuka niba umwuka w'imana uba muri twebwe ataduhatira kwihana akaba atakubwira ngo wihane ni uhe mwuka suwimana yarababwiye Yesu aravuga ngo ntabwo nzabasiga nk'imfubyi nzabasigira umwufasha mwuka wera azabana namwe niwe imana yaraje irakorana n'umuntu iragenda Yesu araza aragenda aratubwira ngo naje igihe canje kirashize nzabohereza imana ya gatatu mwuka wera ubutatu bw'imana turi mu gihe niwe muzabana nawe habaho kwihana ubyutse buza niwe uhindukiye wamara guhindukira ukagira umutima wihana hari indirimbo y'umugishimisha izivuga ngo kwihana si ubuhanga ntabwo kwihana ari ubuhanga tuba dutinya gukorwa ni sinzi niba nabyita gukorwa n'isoni ariko ntitujya tunatinyuka gukoza icyaha isoni icy'ingenzi twagombye gukoza icyaha isoni wowe ujya utekereza ko ari wo ukorwa n'isoni ariko dukeneye gukoza ibyaha isoni tukabishyira ku mugaragaro akibwira ngo ngiye kugukoza isoni kubera ko abantu tutihana kubera ko tutihana guys kubera ko tutihana kubera iki ubyutse aho mwabaye intambwe ya gatatu yitwa remember umunsi Stefano barimo bamutera amabuye ariko turacyari kumwe tuvuge ngo amen batangiye kumutera amabuye ngo abone ko ijuru rikinguka ariko ngo abwire barimo bamutera amabuye arababwira ngo nimuhagarare gato arapfukamye bamutera amabuye arababwira ngo nimureke mbibutsa amakuru y'abasogokuruza wanyu iyo cyubyutse hazabaho kwibuka mureke mbaze mbibutse nusoma mu byakozwe n'intumwa uzabona Stefano arimo arabibutsa akababwira ngo muribuka abasogokuruza wanyu ukuntu bayigomeye muribuka ngo ca gitare cyangiye mu butayu arababwira ngo ca gitare uriye ngo n'uyunguyu mwarayimubambye niwe cavugaga ngo bakavuga ngo niba mutere ngo akababwira ngo wagataya mbaze mbibutse mureke mbabwire ubushize nazambwira abo twari kumwe ndababwira ngo dukeneye kwibuka Imana ngo dusubire mu bihe bya kera ariko ibihe bya kera bitubera reference y'imbaraga twakwakira none zikomeye ni reference iriya iri kuwa yari imyaka y'ubwana twageza tuvi iwacu kukabingo tukaja gutarama kwa mwizerwa mu rutigita tukagenda n'ijoro nk'umwijoro nk'iringiri tukaba ko turarwana n'amabuye tuzamuka iwabo ku mutozo uzamuka iwabo habaga amabuye ko turwana utekereza kubwira Imana ngo isobize muri buriya buzima iyo tubyibuka nzambwira Imana ngo uriya mwa njyewe yari poe de reference njyewe niho natangiye twajyanaga n'abandi bakaririmba njye nibwo natangiye kubwiriza tangira kubwiriza abandi bakambwira nitugereho njyewe ndabwiriza iyo mbyibutse nzambyuririraho kugira ngo ngire ibindi mbasha gusingira iyo turimo turibuka bitwinjiza mu buzima bwo kubyuka none ntabwo tubyifuza nk'ibihe dukeneye kubamo ariko turubyibuka nk'ibihe dukeneye kuririraho ngo dusingire ubujutse bwa none kabisubiremo ibihe byashize ntitubyifuza nk'ibihe dukeneye kubamo oya tubitekereza tubyibuka nk'ibihe twuririraho tukabyuririraho kugira ngo biduhereze imbaraga zo gusingira Imana n'umwuka wa none iyo tumaze guhindukira iyo tumaze kwihana iyo tumaze kwibuka hazahaza ikintu cya kane mu cyongereza bazita ngo ni zara enye return repent and remember hakaza icya kane cyitwa revival ni umusaruro uva muri iki mu guhindukira no kwihana no kwibuka hakaza icya kane cyitwa ubujyutse ni umusaruro uva muri ibyo bintu ariko
ubu ngubu urabwira abantu toba. Kasose. Sore ze ngiye kubabwira ibindi bintu bikeya hanyuma sose. Muracyanyihanganira? Yihangane. Mwanya bari bampaye urashize. Asigaye iminota mikeya. Ngiye kubabwira ibibazo bine umuntu ujya mu byutsa agomba kwibaza. Four questions. Hanyuma sose. Ndagusigira umwanya wo gutekereza tuze gufatana umwanya wo gusenga. Kuko kurara mu makesha ntidusenge turaza gusenga. Ntabwo mbamenyereye mbabwiye ngo dusenge iminota 60 sinzi ko mwabishobora. Ariko twari gufata umwanya tugasenga. Twaje kurara mu ikesha tugasenga. Mukareka ubutesi n'ibintu murimo murasirimba nkabona ko murakomura kuko muracica nabi kuba gisirimba kigira imiziki iza gishinga imiziki igafata. Iza gishinga imiziki igafata itakavuye abantu abakora ibyo bakora abantu bagakora meditation. Gakora meditation. Not running, gukora meditation kisirimba. Ariko mureke twitse hasi, mureke kwirukanga mwike hasi, mureke dushinga imizi hasi. Shinga imizi hasi tutatame kubera mugira umwanya mutoya, nimuzoza mubona mutoya, muzoza mubyaza umusaruro hakika. Kubera umwanya mutoya mugira nuzozo materani uzuzo uhita wicara hano pastor akwimura ariko wicaye hano kuko mfite akanya gato ko gusenga pastor ni gute nja kwicara iri inyuma mfite akanya gato reka nsahuranwe ko murasahuranwa n'igihe igihe gifite igihe ariko mwebwe ntagiye mufite noneho ni mumara mu rwani naco nuko ukabona profite l'occasion gatoya imana gukemeye kaza mu materaniro z'urwana nahanga urebe ko nofata ibya akanya gato iminota mfite ngende ariko kuza kongera kwaje ku muryango umwanya mutoya mufite kongere baje kugukura ku muryango waje mu materaniro ufite akanya gatoya mu kanya gatoya ufite koma uzuzurwane nuko usingira hano ndebe ko mfata icyo mfata hakiri kare ngende gaje muri shift ntakundi ariko twe gusa naho twaje ngo twongere kandi bongere kutsa n'ababa badupompa harapompa kandi twaje hari hanze abasore baruzuye twaje mu giterane cy'abasore alo kambabwira ibi bintu hanyuma nsoze tusenge muranyemera ariko dusenge tusenge iyo tuja kuja mu byutse hari ibintu ko ari ibintu tugomba kwibaza ikintu cya mbere no kwibaza ngo se ntiyo wagahinda n'ibyaha byanjye Zaburi ya 38 umurongo wa 19 haravuga ngo kuko nzatura gukiranirwa kwanje nzagira gahinda k'ibyaha byanjye. Iyo ukoze ibyaha umutima wawe ugira gahinda umutima w'abajyayo umutima w'abinjira mu bubyutse baza baterwa gahinda cyane bagira remoro ni kiyeme nipfunwe asagira remoro y'ibyaha bye akababazwa nabyo kibazo niki ugira gahinda kabyo kumva mutima wawe urakurya. Dawidi aravuga ngo nzatura gukiranirwa kwanjye kandi ngo nzagira gahinda k'ibyaha byanjye nzagira gahinda k'ibyaha byanjye. Cya kabiri ngira inzara n'inyota byo gushaka Imana. Ujya wumva muri wewe harimo inzara kuko Bibiliya iravuga iki? Iravuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota. Hahirwa abafite inzara n'inyota. Iyo uri muri kampani, iyo utwaye, niba ari ugutwara ukora kugutwara cyangwa ibyo ukora ujya wumva ufite thirst, wumva ufite inyota, wumva ushonje. Kuko ikintu kitujyana mu kubana n'Imana cyane ni inyota nyinshi zidusunikirayo.
Se turi kumwe ba. Donc iyo taragira inzara n'inyota by'Imana. Ikinjyana kubana n'Imana kenshi. Ni inyota yayo n'inzara yayo ngira. Iyo nyota n'inzara by'Imana bikansunikira kubana nayo n'abandi ahantu kuva nanyose. Kuva ndahwereye n'inzara nkavuga ngo ndagira gutinzara ndayimarwa niki. Bikansunikira kujya kuyishaka. Ujye ugira inzara yayo cyangwa inyota yaragushize. Wabonye amafaranga inyota y'Imana irashira. Kanongere mbabwira ihame rindi riba mu gusenga. Ntugasenge biresha n'icu usengera. Ntugasenge biresha n'icu usengera. Gusenga kuzasumba ibyo usengera. Ryo nirindi hame ryo gusenga. Ntugasenge biresha n'icu usengera. Abantu baza basenga amasengesho aresha n'ibyo basengera. Mwami Yesu kimpereze, Mwami Yesu kimpe, ukimpe Mwami, ndagisingiriye mu izina rya Yesu wagisingira umunsi wagifashe amasengesho kama aho stop akabarangiriye aho ngaho. Ntugasenge biresha n'icu usengera. Makimbilioni mwamba bora. Inyota y'Imana ntikamarwe. Mwumve igitangaza. Tuve mu amenyo. Impamba y'urugendo ntikakwicira impamvu y'urugendo. Muri uru rugendo Imana niguhereza ihamba ntikicira urugendo. Ntukemere kwihamba. Imana niguhereza ihamba mu iyi safari. Ihamba ntikakwicira isafari. Kuko ikintu cisha abantu muri iki gihe ni Imana yahaye abantu ihamba. Ibi byose mubona mufite ni ihamba Imana yari bahaye. Ariko ntukemere kwihamba kwicira urugendo. Siko ndavuga gute mwize. Ntukemere kwihamba yicira urugendo. Kuko ibyo Imana iduha. Amaronko Imana irimo iraduha muri iki gihe ni ihamba. Imana niguha imodoka ni ihamba. Niguha amafaranga menshi ni ihamba. Ariko ni kubera iki ihamba zirimo zirica urugendo. Why? Kubera iki? Ninasiri na Yesu. Jasiri. Fanya niwe jasiri, yani burudisha iki ukaruka osana. Dutange haleluya. Haleluya. Ainuliwe Yesu. Amen. Ninasiri na Yesu yani fanya Iyo ndiyo nagiye nzanza nahagiye ndimo ndashaka Imana. Mutima wawe ugira inyota unganite y'Imana. Kijya gisunikira umuntu mu byutse ni inyota nyinshi zisunika umuntu kujya kuyishaka. Mu Kristo nta kindi turushanwa inyota yayo. Kubera kubana nayo kenshi ni inyota yayo nyinshi n'inzara yayo ngira nyinshi. Nujanwa n'ibibazo si impamvu nyayo. Nababwiye ngo uzabitegwe n'impamvu nyayo. Impamvu nyayo gusanga Imana si ibibazo bidusunikira ku Mana. Nusa ibibazo nibigusunikira ku Mana, Imana izohora ibigutera kugira ngo mugumane. Ibibazo nibihora bigusunikira ku Mana, ugahora uzanwa n'ibibazo, Imana izobikurekera kugira ngo ikugumane. Kuko gikiza gituma uguma imbere yayo n'ibibazo, izoguhozaho ibibazo. Ariko mureke dusunikwe n'inzara n'inyota byayo.
Domo katika ini Raola ndaya sokila Ai nikiruka Oh Hosana Ninasiri na Yesu Kanifanya Niweja siri Kwa Siri naye Mungu. Siri naye Mungu. Nuko ugira inyota y'Imana ni niza gusunikira kubana nayo mu bubyutse. Kubura n'inzara. Inzara yayo nyinshi. Kibazo cya gatatu. Kibazo cya gatatu. Ese ujya witondera amategeko yayo. Amategeko y'Imana. Mbaho mu buzima bwitondera amategeko yayo cyo kibazo cya gatatu ubuzima bwanjye urangwa no kwitondera amategeko yayo kubera iki kubera ko ari ngombwa kwitondera amategeko y'Imana kongeye kurondogura kandi tuvuge ngo amen Bibiliya iravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye If you love me you will obey my commandments nimunkunda muzitondera amategeko yanjye nta kindi kimenyetse Imana izireba ngo irebe yuko tuyikunda izireba bingana gute twitondera amategeko yayo kuko tuvuge ngo amen ejo bundi baraje baratubwira baratubesha ngo Yesu yaje gukuraho amategeko ntabwo Yesu yaje gukuraho amategeko yayabumbiye mu kantu kamwe akantu kamwe arayazinga zinga yatuzaniye application idushoboza kuyubaha Yesu yazanye application amategeko yari yaratunaniye depuis longer temps yaratunaniye burundu ngo arangize yamazana ka application muri telefone kujya tuba tudownloadinga ya ma application arababwira ati amategeko yari yarabananiye none nabazaniye application izo bashoboza kuyubaha yamaza na application yitwa urukundo ngo amara arababwira ngo nimunkunda muzoyubaha kuko yari yarabananiye ariko nimunkunda muzubaha amategeko yanjye kuko mutankunze ntimwoyubaha ariko nimunkunda itegeko riravuga ngo ntugasambane sinobishobora kubireka ariko nza mbirekeshwa nuko nyikunda Niba mureke mbabwire niba icyabikubujije atari urukundo ukunda Imana indi mpamvu yabikubujije siyo yego niba icyakubuje gusambana atari urukundo ukunda Imana ikindi cyakubuje gusambana sico iyo mpamvu siyo imwe mu mpamvu zo ijya imbuza gukora ibyaha ari igomba kubuza gukora ibyaha ni urukundo rwinshi nyikunda amategeko ntitwaye ashobora kuyubaha ariko dutekereje ko tuyikunda kubaha amategeko y'Imana biva mu rukundo rwinshi tuyikunda ibyo uhora wibaza ngo nubaha amategeko yayo nkababwira icyanyuma ni marasoze ariko tuzamura ibiganza haleluya amen cyanyuma cyanyuma jibaza umutima wawe wibaze niba uzuyoborwa n'umwuka wera kuyoborwa n'umwuka kwemera kuyoborwa n'umwuka wera kwemera kuyoborwa n'umwuka wera kubereka ari byiza kuyoborwa n'umwuka wera ese ibyo nkora numwuka wera ucyo nyobora
cyo kibazo cyakare ugure ibyo ukoze buri munsi wibaze mwize nubwo ntari ikintu ukoze ubaze ngo se iki ngitegetswe n'umwuka wera nusubizanya n'umuntu uzajye umubaza uzajye ubaza ibitekerezo byawe ubu abaye umwuka uyiru n'umwe kumbwiye gusubiza ni wowe n'umwe kumbwiye ngo gusubize n'umwuka niwo niwo n'umwe kumbwiye kugusubiza kuko umwuka wera ni uje tumenyesha neza iby'Imana yanga n'ibyikunda siko ni gute umwuka wera muri wowe ni uzo kubwira ngo Imana yanga iki Imana ikunda iki iyo udafite umwuka wera muri wowe ntiwomenye iby'Imana yanga n'ibyikunda akima iyo umwuka wera ari muri twe muri bwa buzima bwo kwinjira mu bubyutse aza kubwira akakongora agira ijwi ryoroheje akubwira ngo Imana icyo ngitugiye gukora Imana icyo yamudusigiye nk'umujyanama azaza akakugira inama mu buzima bwa minsi yose akakubwira ngo oh please cyorugiye gukora sico ibi bibazo iyo utangiye kubyibaza mu buzima biza bigusunikira uza wisanga mu isi isi yitwa isi y'ubuvyutse ubuvyutse so buzima Imana ituremera ubuzima ubuvyutse no buzima twiremeramo tubana n'Imana so buzima Imana izituremera n'ubuzima turema tubanamwe n'Imana ariko nitwe twa turema le monde de réveil ici vous juste nitwe tuyirema tugahamagara Imana kwibanamo natwe ariko sisi nzategereza ngo Imana izareme isi y'ubujyutse n'isi ngewe ndema ni environnement ngewe njya ndema ngahamagara Imana kandi Imana yiteguye kubana n'uwa créé n'uwa remye iyo environnement ubujyutse tuvuge ngo amen Sisi oh si mana dutegereje ngo twicare ngo dutegereze ngo Imana izatuzanira ubuvyutse. Ni njyewe ukireya ni nje urema isi y'ubuvyutse Imana yiteguye kuza kwibanamo nanjye. Kadusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Ese tubana n'abantu batarakizwa. Ushobora kuba utarakizwa. Haguruka niba utarakizwa. Kandi gukizwa ntibigutere isoni uterwa isoni no kutarakizwa hari umuntu urimo na ashobora kuba atarakizwa akumva keneye kwihana ushobora kuba waranakijijwe ariko ufite ikintu ushaka kubohora umutima wawe urahari ngo ubohore umutima wawe bohora umutima dukeneye kukivuga ariko uhaguruke tugusengera Imana tubwire Imana wihane Imana iguhe umugisha cyane niba uhari wino tambukane imbere watu usenga Imana mutima wawe ukabohoka ukavuga ngo ndakeneye kubohoka ndihana ni nasiri na Yesu yanifanya niwe ndasi ureke kurwana n'umutima n'ijwi ry'Imana iri joro ijwi ry'Imana arimo riravugana nawe Nasiri na Yesu yanifanya niwe wino nawe wa mutima wawe uhoke wongere kwegera Imana Satani abaye ngo akomeze kutwibutsa gukiranirwa kwacu ariko wino wibagirwa amaraso ya Yesu nicabereye Nasiri na Yesu fanya niwe oh wa mani nayo niki yani fanya niwe jasiri oh yani kuru senga Imana muri rimbye yaravuze ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ariko arongera aravuga ngo aracezesha amaraso yigorigo tu ngwino mwe kubita imbere vuga yuko wamubabaje
banguka vuba witinda umukiza tarafayo akute geyamao agukize kurimbuka aracheze zeshamara so igore goto Mama, aye, soya Yesu, numusaraba we mwiza, uwanjugu, ye mumura, uwibyishimo byo mwijuru. Kadusenga Imana, kadusenga, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Ariko nawe turagutegereje. Reka umutima wawe we gukomeza kugucira urubanza. Yeah. We gukomeza kugucira urubanza. Ngwino nawe dusengane Imana. Tubwire Imana ngo amaraso aracareho kugira ngo atweze. Tambuka dusengane Imana aracagutegeye amaboko ngo agukize kuri imwe. Kadufukame dusenga Imana. Mana isezerano.